akwiye kuvugururwa nta nubwo ukubitekereza niko nge mbibona akwiye kuvugururwa uko ku isi yose kindi yagobye gukora buri ya FDA ne kugira ngo bamenye makuru abagenga riri yatangaza uko twaryakiriye icyambere cyo nuko rirashaje abantu bafite ibibazo tuvuye nk'ubu ngubu imibare irerekana ko abana bagwingiye mu gihugu cyose bararenga 33 ku ijana ni benshi cyane ariko ikintu gituma banagwingira nuko ababyeyi babo batabona n'amakuru kuba abavuzi gakondo batibona muri minisante ni ikosa ry'abavuzi cyangwa ni ikosa rya minisante ni ikosa rya system turabasuje bakunzi baranda SNDM nkuko bisanzwe muri kumwe na Andi Bugingo kuri kamera zacu muri kubona docteur umwarimu wacu Bihira Canisius docteur namahoro Namahoro masamasa. Twari tugukumbuye. Eh nanye nari mbakumbuye ntabwo twari duherukanye. Rero tuje mu gihe mbona bidasa neza hagati y'ikigo muhagarariye na ministeri ikige ikireberera. Ibi bintu muri kubyitwaramo mute? Nta kibazo kirimo kuko ibyo ministeri yateganya byose twebwe tugomba gukora nkuko twabyiyemeje kandi noneho ministeri ikaba ifite abantu b'abahanga ahubwo twumva tuzegera tukungurana ibitekerezo kuko buriya abantu bakorana bagomba kungurana inama icya mbere cyo ni uko ministeri ibikorera abaturage igomba kubumva ntibafatira ibyemezo bya bindi mbese bibabuza gukora burundu burundu ahubwo bakumvikane bakareba ibintu bakora kandi biteza imbere igihugu nanjye rero nk'abandi muri abo ngabo mu baturage bayegera dufite ubumenyi tukagira inararibonye twakwegera ministeri tukaganira tukareba icyerekezo turimo kuganamo kuko twese turagana mu cyerekezo kimwe turakorera igihugu ngo gitere imbere noneho tukumvikana ibitagenda neza kuko nabyo burya biba bihari icyo gihe bikagenda bikosorwa se docteur birashoboka ko umuntu yakora business atamamaza ntabwo bishoboka iyo business ntabwo yabibaho kuko iyo utamamaza ni bya bindi bavuga ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwa nyina iyo utamamaza ntawe umenya icyo ukora kandi bigaragara ko abanyarwanda ndetse n'abanyafurika n'abatuye isi yose bakeneye kumenya ibintu dukora bakeneye kumenya ubumenyi dufite ubushobozi dufite ndetse n'ibyo dufite kuko uramutse ubishyi ni bya bindi bavuga gucana urumuri ukarubigerekaho igitebo cyangwa inkangara ntabwo urwara umuriro uzamurikira abaturage vuba rero minisiteri y'ubuzima yasohoye itangazo ribuzanya kwamamaza imiti cyangwa n'ibindi bikorwa byose by'ubuvuzi iri tangazo mwe mwaryakiye mute riri yatangaza uko twaryakiriye icya mbere cyo nuko rirashaje ndumva n'umuminisitiri wari sinye yaragiye yaravuyeho ubwo rero uko bari babikoze bavugaga ko badashaka ko abantu cyane cyane bavuze gakondo bamamaza ibikorwa byabo irishaje ni ibwiriza ryasohowe na ministiri Dr. Gashumba nyuma yaho rero uwamukoreye mu ngata n'ubundi nawe yasohoye itangazo rishingiye ku mabwiriza ya minisitiri nyine ririya tangazo nicyo mvuga ryasohotse kera twaribonye kera ndetse dutanga n'ibitekerezo ko ryahinduka kubera ko ibyo rivuga harimo bimwe byumvikana koko ubungubu umuntu ashobora kwiyita ngo ni umuvuzi ariko atazi gusoma no kwandika ndetse wanamusobanuza n'ibyo
akoresha mu kuvura ugasanga atabyumva neza. Uwo muntu nawe ntago akeneye ko bamukubita inkoni mu bitugu, ahubwo akeneye ko bamwigisha bakamusobanurira, ndetse basanga nta bushobozi afite akareka kuyobya abantu. Ni kimwe n'uko umupolisi wo ku muhanda ahagarika imodoka yabo n'umushoferi atwara nabi yasanga nta perimi afite, ndetse n'imodoka bakayimwambura. Ibyo ni ibintu byumvikana, kuko ubuvuzi ni ikintu gikomeye gishaka abantu b'abahanga bakizi, bazi imiti, bazi ibintu uko bimeze. Kuko byaragaragaye nka mbere umuntu yarwaraga malariya bakamuvura, bakamuvuza imiti ya Kinyarwanda itayivura akarinda yitaba Imana. Ntabwo biriya byari byiza, ariko ubu ngubu hariho abavuzi, abavuzi ba gihanga bazi imiti, bazi no kuvura rwose. Hari n'indwara zinanirana ku bitaro, ku bitaro bakohereza umuntu urwaye iyo ndwara akagenda bakayimuvura igakira. Ibyo ni ibintu bizwi. Icyo rero mbona minisiteri yari gukora aho gutanga, aho gushyiraho ririya tangazo, yari gushaka abantu bakora ubu buvuzi, ikabakoresha inama ndetse ikanabagenzura kuko bifitiye uburenganzira. Abarimo babyiyitirira cyangwa ari amaco y'inda, abo ngabo bagahagarikwa. Ariko nanone bakora neza bagahabwa icyangombwa, ndetse bakadafashwa no kwamamaza bya bindi bakora, kuko ibintu bakora ni ibintu bifitiye akamaro igihugu. Uragira uti rirashaje. Amabwiriza yasohotse ku itariki 9 z'ukwa mbere 2019, ngira ngo icyo gihe mwarabimenyeshejwe. Twarabimenyesheje rwose. Ejo bundi ku itariki 18, ku itariki 9 z'ukwa 7 2022 hasohoka itangazo. Iri tangazo risa naho ryongera kwibutsa. Uri kuvuga ko hari ibitekerezo mwatanze. Urebye ibyasohotse mu iri tangazo, ibitekerezo byanyu bya byarumvise. Ubundi ibitekerezo byacu byarumvikanye, kandi icyo gihe hagiyeho urundi rutonde rushya rw'abantu bakora mu buvuzi gakondo. Byarihutiwe rwose, birakosorwa ku buryo narwo rugomba kuba rwaragiyeho muri uwo mwaka ujya kurangira, cyangwa mu ntangiriro z'2000. Ntabwo nibuka amatariki neza, ariko byarahindutse kuko hariho imiryango ibiri isa naho irwanira mu buvuzi gakondo. Umuryango witwaga AGA n'undi witwaga ngo UMUWAGA. Ubwo rero urumva ibyo byose bya AGA n'UMUWAGA byavuyeho, hajyaho navuga ko ari nk'ikigo cyari gishyigikiwe na Minisante. N'ubu ndumva ikigishyigikiye ntabwo cyavuyeho, cy'ishyirahamwe ry'abavuzi gakondo, ndetse batanga ibyangombwa. Twese twarabibonye, abantu twari tubifitiye ubumenyi n'ubushobozi. Bivuze ngo kugera ubu ngubu buvuzi gakondo buri munsi ya Minisante? Buri munsi ya Minisante rwose. Mu buvuzi bwemewe na Minisante harimo no buvuzi gakondo? Yego, ibyo ngibyo nibyo twasabaga, ni nabyo byakozwe. Noneho ntihagira abandi babyiyitirira, ahubwo biza biri munsi ya Minisante, kandi ifite koko ari nayo igomba kubikurikirana, ikareba niba bikora neza, ibidakora neza bigahagarara, ibikora neza bigashyigikirwa. Mwibwirizwa mu mabwiriza yasohotse, ni amabwiriza nimero 20004 yo muri 2019. Arimo ngo birabujijwe gutanga ibiganiro ku byerekeye ubuvuzi udahagarariye minisiteri ifite ubuzima mu nshingano zayo, ikigo, urwego cyangwa ivuriro byemewe n'iyo minisiteri, kandi udafite uburenganzira bwanditse bwatanzwe n'ubuyobozi bwa minisiteri, ikigo cyangwa ivuriro byemewe na minisiteri. Birabujijwe kuba watanga ibiganiro bivuga ku buzima utari mu izo nzego. Abantu bari muri icyo kigo
uvuze kiri munsi ya minisante baba bemerewe baba ari urwego rwemerewe gutanga ibyo biganiro aho ngaho ntago nahasobanura ministeri yatanze riri yatangazo niyo yabisobanura ngewe numva uko wabivuze ibigo byacu biri munsi ya ministeri biremerewe kuko nanone ikindi ntamenya bari abantu batangaga ibiganiro kuri ku maradio ntiwamenya niba bari bahagarariye ibigo byemewe cyangwa niba babyitangira guko babyumva noneho icyo gihe biragutse bibaye nk'uko iryo bwiriza rivuga bivuga ko uretse nk'umukozi wa ministeri diregitewe ubyemerewe uri muri urwo rwego abandi bagombye kubanza bagasaba uburenganzira ministeri kugira ngo bajye batanga bya biganiro ariko nanone ririya tangazo ntago ryabisobanuye ubundi bagombaga kuvuga bati umuntu ushaka gutanga ikiganiro agomba kuba yasabye uburenganzira muri ministeri akabyemererwa icyo gihe babivuze byatuma babandi batabifitiye uburenganzira batajya kumatanga badatanga amatangazo ndetse nanabivuga neza batayobya n'abantu kuko hari abantu koko natwe turabizi bavuga ngo uyu muti bakoze w'amazi uvura uburemba uvura diabete uvura hypertension uvura sima bakavuga ko uvura indwara zose muri make ngewe nk'uko ubumenyi ifite nta muti uvura indwara zose ibyo ni ibintu byumvikana waba ari nk'umubirizi bawita umurera abana cyangwa umurera nyana ukunze kuvura abana ukavura nk'inzoka cyane bana bakiri batoya ariko ntabwo wavuga ngo uzawuvuza n'umuntu rwasima uzawuvuza n'umuntu urwaye umutwe oya mu kinyarwanda hari imiti irenga 200 twakurikiranye ibarura ryayo iyo miti hari umuti ubuvura indwara runaka hari undi uvura indwara runaka natanga nk'urugero kugeza ubu ngubu ntitwari twabona umuti mu Rwanda uvura malariya ariyo mpamvu wakoreshwa ku aritemu ubu birazwi irayivura igakira ushatse gushyiramo ibindi ukamuha umubirizi ukamuha ukamuha umuravumba ukamuha igikakaruwamba ntabwo akira kuko ntabwo iyo miti ubwo rero ngasanga ibyiza ari uko minisante yakumvikana n'abantu bakora ubuvuzi noneho bakareba uburyo bakora kandi bagakorera neza abaturage mu ngingo ya gatatu y'iri tangazo avuga ngo birabujijwe kandi gutanga ibiganiro by'ubuvuzi cyangwa byerekeye imiti udahagarariye ministeri ifite ubuzima mu nshingano zayo ikigo urwego cyangwa ivuriro byemewe na ministeri y'ubuzima itangazamakuru ribujijwe kwakira no gutangaza ibiganiro by'abantu batari mu rwego rwavuzwe haruguru ukurikije ibingibi hari ikibazo kuba umunyamakuru yacishaho ibiganiro bivuye ku muntu ufite ivuriro ryemewe na minisante ukurikije uko bivugwa nta kibazo cyaba kirimo kandi biranumvikana niba umuntu afite ivuriro ryemewe na minisante agatanga ikiganiro nta kibazo kirimo kuko ikiganiro ni inyigisho nk'ibindi none se ubuvuzi ntibwigishwa noneho niyo wajya kuri YouTube ukareba ibiganiro navuga ngo ibyo nkunze gukurikirana bivuga ku ndwara ziba zidasanzwe nk'izo za diabete twavugaga umuvuduko w'amaraso hari ibiganiro bitangwa haba mu Gifaransa haba mu Cyongereza kuri izo ndwara kuri YouTube ibyo ntabwo bitangirwa mu Rwanda bitangirwa ku isi yose biratambuka biremewe noneho ntabwo rero no mu Rwanda twavuga ngo ibyo biganiro birabuzwa kuko ni inyigisho natana nk'urugero nk'umuntu urwaye diyabete akanywa ibisembwe inzoga ni ibintu bizirane hari igihe batabizi ikigaragara ni uko niyo bamuvuye bamwandikira imiti wenda bakamwandikira nka insuline ariko ntibamwandikira icyemezo kimubuza inzoga ku buryo azinyoye n'ubundi abanyuranyije n'ubuzima bwe
ugasanga ara ari terensurine cyangwa ara muterensurine anyoye n'inzoga za nzoga zirayitanga ya sukari ya alukoro ikomeye cyane kugeza igihe abenshi buriya bicwa n'imirire yabo cyangwa n'iminywere yabo yo umuntu arwaye diabete akanywa n'inzoga akenshi za nzoga nizo zizanamwica kuko umwijima ugira intege nkeya ntukore amashanyarazi ahagije umubiri ukoresha umutima we mu gupompa amaraso hakagendamo alukoro hagombye kugendamo ogusijeni alukoro akagenda ariyo nyinshi ugasanga kwa kundi umuntu wasinza aragenda akaryama akanerwa no kubyuka noneho n'ubwonko bukanerwa gutanga amategeko kugira ngo umubiri ukore neza ugasanga mu ngaruka zimwishe cyane cyane yishwe na za nzoga nywa na alukoro irimo ariyo mpamvu rero kwigisha tuvuga nk'uwigishije abantu ati nyamune ku muntu urwaye diabete ntanywe niba ari diabete y'isukari yazamutse ntanywe isukari ntanywe inzoga irimo alukoro icyo gihe urumva ko niba atigishijwe azazira ko atamenye atamenye ya masomo yagombaga kumurinda mu mabwiriza bare bashingiyeho basorira itangazo hariho ko ibi bikorwa bizajya bikurikiranwa na RURA ndetse na ministeri ifite ubuzima mu nshingano zayo aya mabwiriza yasohotse mbere yuko haza ikigo nanone gishinzwe kugenzura ibiribwa n'ibinyobwa no kubishyiraho amabwiriza utekereza ko aya mabwiriza yubwa adakabaye avugururwa akwiye kuvugururwa nta nubwo ari kubitekereza niko nge mbibona akwiye kuvugururwa kuko ku isi yose ikigo gishinzwe gukurikirana ibintu by'imiti ndetse n'inyongeramirire cyangwa inyamirire ni kiriya cya FDA cyakora icyo gihe koko bisohoka cyari kitarajyaho kitaratangira gukora ariko ubu cyatangiye gukora numva RURA yareba ibindi bijyanye wenda nk'ibi by'amamodoka n'ibindi by'amamashini ariko ibijyanye n'imiti n'inyamirire bikagengwa na FDA kuko ku isi yose ni ibigenga hari naho bongeramo n'ibindi nka za harari ku bayisilamu ariko ubundi FDA kuva yaragiyeho niyo yabikurikirana kandi ifite n'abakozi bahagije ku buryo babikurikirana bakanabitunganya none ikindi yagombye gukora buriya FDA ni ikintu cyo gukora amahugurwa kuko ku isi yose amahugurwa ku bintu bijyanye n'imirire ku bintu bijyanye n'ubuvuzi arakenewe kuko umuntu wese uvuka hari abashaka kwivura mu buryo bwa gakondo hari n'abashaka kwivuza mu buryo buri moderne mu buryo busanzwe bw'imiti izwi inyura mu bitaro inyura mu ma centre de sante ubwo rero nkabona FDA yashyiraho na n'igipande gihugura abantu cyane cyane abantu barwaye kuko abantu barwaye bari benshi cyane baba bakeneye kugira ngo bamenye amakuru abagenga abantu bafite ibibazo tuvuga nk'ubu ngubu imibare irerekana ko abana bagwingiye mu gihugu cyose bararenga 33% ni benshi cyane ariko ikintu gituma banagwingira ni uko ababyeyi babo batabona n'amakuru umubyeyi agurisha amagi akaguramo umunyu akaguramo urwagwa cyangwa akaguramo iki none se doctor muri FDA harimo inshingano zitwa drug product information promotion and advertising umuntu uzishinzwe akaba ari umu specialist niba harimo umuntu ushinzwe amakuru y'imiti ubijyanye na promotion y'imiti n'ibijyanye no kwamamaza imiti kandi hagasohoka amabwiriza ya ministry abuzanya no mu itangazo bikaba birimo kubuzanya kwamamaza uyu muntu aba ashinzwe iki
ntekereza ko nubundi riri yatangazo ryasubiragamo iryasohotse kera FDA itaraza kandi koko yaje twari tuyikeneye kuko hari igihe wasangaga muri minisante bafite ibindi bakora ibyo bijyanye n'imiti n'inyamirire batabyitaho cyane ubu rero nkabona FDA kuva yaraje ifite n'amaservice yego nibwo igitangira baravuga ngo imihini mishya itera amabavu ariko igomba gukora akazi kayo kandi igakorana n'abantu ku giti cyabo ubundi kugira ngo igihugu gitere imbere ni uko leta ikorana n'abantu bikorera ku giti cyabo icyo bita private na government partnership cyangwa na public partnership ni ukuvuga ko abantu bari muri prive bakorana na leta bakagera ku bintu byinshi vuba nka buriya muri Amerika yateye imbere cyane abantu ku giti cyabo bakorana na leta ndetse akaba ari nabo benshi ariko natanga nk'urundi rugero tuvuga nko mu Bushinwa byose ni leta igomba kubikora abikorera baza babaha amabwiriza ugasanga yo mu iterambere rya Amerika n'iterambere ry'Ubushinwa biratandukanye cyane cyangwa n'iterambere ry'Uburusiya abo ngabo ni abantu bakoresha sisiteme ya yindi ya komunisme aho leta ari itanga amabwiriza leta ari ikora ibintu byose umuntu ukora ku giti cye akaza ku rundi rwego rwa kabiri twe rero nko mu Rwanda ikigaragara ni uko leta yiyemeje gukorana n'abantu bikora ku giti cyabo kugira ngo habeho iterambere ni ibintu bigaragara mu bintu byinshi ndetse no ku guhakazi ba rwiyemezamirimo usanga bagahabwa leta ntaba ariyo yikoreye ibintu byose mu bintu byinshi bitera imbere mu Rwanda harimo ba rwiyemezamirimo harimo abikora ku giti cyabo na leta igashyiraho ijisho ryayo ndetse igatangamo n'amafaranga muri makeya urahamya yuko imiti ikwiye kwamamazwa imiti ikwiye kwamamazwa ariko atari ukuyamamaza ku biciro kuko icyangombwa uko navuga kuyamamaza ni ugutanga amakuru yayo nk'ubu ngubu baravuga ngo diyabete ntikira no ku maradiyo rwose umuganga akagenda akemeza ngo diyabete ntikira ntabwo ari byo diyabete irakira niba wanywaga isukari nyinshi ukanywa n'inzoga ukarwara diyabete glycemia ikazamuka ikagera nko kuri 300-500 za nzoga ukazireka na ya sukari ukayireka umubiri wawe wirwanaho ukirwanaho ukirwanaho ndetse rero ukaba wakwifashisha n'imiti diyabete irakira ahantu idakira ni kwa kundi rero ugumya ugakoresha ikintu cyayiguteye ni ibintu biba byumvikana noneho kandi n'ikibazo kirimo wenda impamvu itanakira vuba umuganga uvuye diyabete utanga insulin ntabwo atanga icyemezo cy'imirire ngo abwire wa muntu witere insulin ati nyamuneka reka ziriya nyama z'ibinure zinanize umwijima reka inzoga zirimo alukoro nyinshi cyane kuko zirananiza umwijima zirananiza umutima zirananiza ubwonko ndetse n'umubiri wose icyo kintu rero cyagombaga kubaho umuganga wese uvuye nk'umuntu urwaye diyabete cyangwa urwaye umuvuduko cyangwa urwaye impyiko cyangwa urwaye ibihaha reba uvuye nk'umuntu urwaye ibihaha ukamureka akajya kunywa itabi kandi ariryo ririmo kubyangiza umuganga yagombye kuvura umurwayi akanamwandikira imirire akamubwira ati aya mavuta yareke dore umwijima wawe wagize ikibazo alukoro uzireke dore umwijima wagize ikibazo dore umutima wagize ikibazo ariko ibyo nibyo usanga ndetse kera wenda ubu ngubu ugeragaho ntitwasangaga umuganga acanye arimo kunywa itabi arimo kwandikira n'umurwayi cyangwa ugasanga umuganga avuye kuvura aragiye yicaye mu kabaranyoye nk'amacupa 5 ya mutsingi agataha nawe yasinze urumva byabaga ari ikibazo ubu ngubu birimo kugenda kuba abavuzi gakondo batibona muri minisante ni ikosa ry'abavuzi cyangwa ni ikosa rya minisante ntawe nashyiraho ikosa kuko ni ikosa rya sisiteme abavuzi gakondo batanze minisante kubaho minisante yaje ihabasanga
nawe yaje iturutse ku mukoroni n'umukoroni yari yaje habasanga ariko aravuga ngo imiti yabo yose nihagarare kugira ngo hakoriye ariko amaze kugenda na ministante maze kujyaho yagombaga kubegera ndetse ntago yagombaga igomba kubegera bagakorana nibyo byiza kuko n'abanyagihugu nta uzabakuraho ubwo ushatse kubakuraho bakora rwihishwa ugasanga barakora ibibi kurusha ubashyize ahagaragara mugakorana neza bakakwereka ibyo bazi noneho nawe ukabireba ugashyiramo ubushishozi ndetse ukaba wanabafasha kubitunganya hagati ya ministeri n'abavuzi n'indi uzatera intambwe ya mbere tera intambwe ya mbere ni ministante kuko niyo iranabashinzwe ariko bavuze gakondo ntabwo bashinzwe ministante ntabwo bajya kugira icyo bayitegeka ahubwo barayisaba nayo ikabegera bagakorana kugera ubu hari ikintu yari yatangira kubafasha yarabafashije kuko iryo shyirahamwe ryatanze ibyangombwa by'abavuzi gakondo ryari rifatanyije na ministante ariko kubaha ibyangombwa byonyine ntabwo bihagije hakwiye noneho gukurikiraho kuba kuyibayobora kubareberera inzira nziza banyuramo kureba kubareberera ukuntu imiti yapimwa kuko tuvuye nk'ubu ngubu urabizi umuravumbura wuzu ukiri umwana bawuvuga ngo uravura ariko kugeza ubu ntabwo tuzi molekile ziwugize ministante ishobora kudufasha tukabona amamolekile awugize tukabona tukamenya n'indwara ushobora kuvura n'izo utavura ibyo ni ibintu umuvuzi gakondo waragenda akahira bya byatsi ariko ntazi kureba amamolekile arimo kugira ngo yatungane ubufasha abavuzi gakondo baba bakeneye bwa buri mu bika bingahe ibika byo ni byinshi ariko igika cya mbere ni ukubamenyera ibintu bigize imiti bakoresha nicyo kintu cya mbere cyihutirwa icya kabiri ni ukubamenyera ingano batanga icyo bita doze kuko ushobora kuvuga uti umuravumba ni umuti umwe akanywa igikombe undi akanywa ikiyiko ndetse unyweye igikombe umuravumba ukaba wanamwicaho kumuvura ari niyo mpamvu ubona iriya miti y'abazungu cyangwa y'abakoroni badukoronije iyo barakubwira ati kuri iyi ndwara unywa ibinini bibiri mu gitondo unywa ibinini bibiri nimugoroba ariko umuravumba barahira uko umuntu atuye ku musozi n'uko umuntu atuye ku wundi bose bafite uko bawutanga ariko bose ugereranyije usanga batanga nk'ikiyiko kimwe cyangwa bibiri kuko iyo mwinshi ushobora kukumerera nabi ari niyo mpamvu mvuga ko ministante yari ikwiye kudufasha tukamenya amamolekile akoze umuravumba akoze umubirizi akoze igisura akoze umwenya buri kintu cyose akoze igicuncu buri kintu tukamenya uko cyakoreshwa byaba ari byiza cyane se nyuma y'uko iryo huriro rishyizweho ministante ikari uburenganzira bwo gutanga ibyangombwa nyuma yo gutanga ibyangombwa izindi nshingano rifite ni izi izindi nshingano nge uko mbyumva ariko sinzi ko arizo wayihaye kuko nge sinasomye amategeko arishyiraho rifite amategeko me arimo ingingo nyinshi arishyiraho ariko inshingano ubundi ryari rifite ni uko icya mbere cyo kwari ukureba imiti ikoreshwa n'abavuzi gakondo ibintu bigize iriya miti uko itangwa ikindi cya kabiri ni ukubwira nako ni ukwigisha ba bavuzi gakondo bakigishwa ko nta muti uvura indwara zose mu gifaransa bawita panase nta muti panase ubaho buri ndwara biterwa n'uko ufata umubiri noneho n'umuti uyivura nawe ukagenda ugana uko ya ndwara ifata ntatanga wenda nk'urugero nk'ubuheri buza ku mubiri nko ku maboko no ku ruhu ahandi ntabwo wavuga ngo uzafata imiti yose ibuvure nako umuti umwe ubuvure wongere uvure n'umuvuduko w'amaraso wongere uvure usanga tuvuge nk'ubuheri buvurwa n'imiti ikozwe mu mavuta agenda akajya ha hantu akaharinda za infection bwa buheri bugakira ariko uwo muti ukoze mu mavuta ntabwo wawunywa urwaye
no mu myanya y'ubuhumekero ngo kuvure ahubwo wakwita araho abantu rero batangiye kwibaza bati ubundi ndwara y'akanyabugabo ko yumvikanye vuba haha abaganga batangiye kugira ku maradiyo aho ntago harimo n'indwara bagenda bavuga zitabaho indwara bavuga ziriho kandi iyo ndwara y'akanyabugabo yumvikanyeho abavuzi batangiye gutanga amakuru abenshi barayirwaraga bakabyita ngo ni ibiremba iryo zina urarizi ni rya kera cyane ariko bigaragara ko hari abantu bahura n'ibibazo bagahura na stress bagahura ni n'umunaniro wundi mbese cyangwa n'ibibazo byinshi cyane biriya bijyana na depression cyangwa ihungabana bwa buremba bukaza ubwo buremba n'ubundi iyo cyakindi kivuyeho burakira babandi rero bavuga ngo bavura uburemba cyangwa bazana akanyabugabo bakuvura ryahungabana cyangwa ya stress wagera mu mwanya mwiza akanyabugabo kakagaruka ariko kera umuntu yararwaraga nk'iyo ndwara akavuga ati ubwo nuko bimeze nta kundi amajyambere rero hari ibintu agenda azana n'ubundi natwe tutari tuzi neza hari umuntu wari uzi ko azahagarara hano akavugana n'umuntu uri muri Amerika bakoresha akantu ufashe mu ntoki ka telefone n'ibindi rero n'izo ndwara zabagaho ntatanga nk'indwara ubu umuntu arwara akajya mu kagare akananirwa imitsi bikaba birangiye ariko ubu ngubu abo bantu turimo kubavura bagakira hari inyongeramirire zigenda zikajya mu mubiri zigasana imitsi zigasana uturemangingo bita neurone wa muntu wari mu kagare akongera agahaguruka akagenda kera bavugaga ko ari nk'ibitangaza byabaye ubu rero kubera ikoranabuhanga ryaje n'amakuru yaje kuko ayo makuru amenshi ubu turayakura ku banyamahanga hari indwara turimo kuvura abantu batakeka ko zavurwa kubera ko abanyamahanga hari ibyo bavumbuye bituma za ndwara zikira ubwo rero niyo mpamvu umuntu ntago yavuga ngo twibande ku bintu byacu gusa twe gufunguka ngo dukoreshe ya makuru ariyo mpamvu amakuru ndayemera mu buvuzi ndayemera mu bukungu ndayemera mu mibereho myiza amakuru ni ngombwa udafite amakuru asigara inyuma kimwe mu bintu bituma abaganga cyangwa abavuzi gakondo batizerwa harimo no kuba abenshi utamenya aho bigiye ubundi aba bavuzi bose abo twumva ku maradiyo abo tubona bafunguye ibigo hariya impande n'impande basohoka mu yayo mashuri amashuri yo nta shuri bigisha ibya gakondo rihari bigishwa n'ababyeyi nibo bakuraho ubumenyi ariko aho igihe kigeze ndetse no mu nama yabaye muri 2019 muri icyo gihe twandikiraga minisante ko yadufasha kugira ngo ubuvuzi gakondo buvugururwe twasabaga ko haba amashuri yihariye yigisha ubuvuzi gakondo ndetse no mu mashuri asanzwe hakagira ikintu bigisha kubona umuntu arangiza akaba dogiteri muri mu buvuzi mu buganga muri medicine atazi uko umuravumba ukora atazi uko igicuncu gikora njyewe ibyo nabyita ko ari banga mwabo kugira ngo wige imiti umuzungu yazanye yakwigishije iy'iwawe uyireke kandi nayo uzi ko ifite akamaro irimo no gukoreshwa njye numva icyo kintu minisante yagisubiraho hakabaho amashuri yigishije ibya gakondo bariya babyigiye ku babyeyi babo akenshi hari n'igihe batabifata neza kuko abenshi ntibanandikaga ariko ubu ngubu dukwiye kugira ibintu byanditse tukavuga tuti umubirizi doze yawo ni ukunywa ibiyiko bibiri niba umuntu arwaye inzoka niba umuntu arwaye mu muhogo umuravumba aranywa ni ukunywa ikiyiko kimwe cyangwa tugakoramo n'ibinini tuti ni ukunywa ibinini bibiri ni ukunywa ibinini bitanu ariko ibi bintu byo kugumya tukagendera ku bintu bisa n'ibihishwa ntabwo ari byiza rwose ntabwo bibereye igihugu cyacu tugomba kureba ukuntu tubyigisha bigatera imbere tukabikoraho ubushakashatsi tukabivugurura noneho bigafasha abaturage kandi bikabafasha neza ese kuba amakuru yo mu buvuzi amenshi ahishwa byaba ari byo bituma abantu bakomeza kwizera ubuvuzi
ntabwo ari byo ntabwo ari byo kuko wenda barayahisha nk'ano mu Rwanda barayahisha ariko yigiye kuri internet nuko imiti ikoreshwa barabikwereka kuko nta n'impamvu yo kubihisha ubundi ni bya bindi guhisha uhisha uhisha ni wa wundi udafite bwa bumenyi bwo kuzakora ubushakashatsi ariko se nubundi uko babitwigisha bakakubwira bati niba urwaye malaria uranywa ibinini umubare uyu n'uyu wa quartem mbere uziko ibyo bintu za ordonance zandikwaga n'abaganga mu bitaro bizwi uwabikora agatembewe bamwitaga ngo ni rumashana abageze muri Kigali mu myaka ya za 70-80 hari umugabo witwaga rumashana wagendanaga igikapu kirimo ibinini kirimo inshinge aho babara akaba ariho gutera niho havuye rumashana aba abenshi yarabakizaga ariko rero nta banga rikomeye ryagombye kuba hagati y'umurwayi n'imiti agomba kunywa none se umuganga niwe wamwandikiye ngo azanywe ibinini runaka kuri ordonance akabimuha urukurikiye se natabimwandikiye ntazajya muri farumasi akabigura kandi akabinywa kandi agakira none se ubwo ibyo ibanga rivuyeho bya binini bya bita placebo bimwe biza nta n'ikintu bije gukiza byabona isoko bite biriya binini bya placebo ni ibintu bizwi guhera kera nabyo iryo banga rivuyeho nta n'uwakongera kubikoresha kuko ntabwo bikinini banywa cyangwa nk'ibyo washyira mu mazi ni ukugira ngo umuntu anywe amazi ariko buri muntu asobanuriwe ko amazi afite akamaro amazi buriya yagize hejuru ya 60% by'umubiri w'umuntu ni nayo akeneye menshi unywa amazi yonyine utarya ushobora kumara n'icyumweru utishwe n'inzara ariko umaze icyumweru utarakoza amazi mu kanwa utanarya waba wagiye ikintu rero mbona ku makuru hari abantu benshi najyaga numva avuga ngo amazi ngo njye nyanywa niborosa mu menyo niyunyuguza ngo nako nibone yashyira mu kanwa akavuga ngo maze imyaka 45 ntarakoza amazi mu kanwa kumva n'ikintu arata ariko icyo kintu arata inyama ze ziba zarangiritse buriya nubwo yabona mu byarya n'icyo ariko aya amazi asanzwe amazi masa ayo bita amazi bugezi ni amazi akenewe kugira ngo umuntu abeho neza kugira ngo umubiri ubeho neza kuko harimo oxygene ya oxygene na hydrogene biragenda bikajya mu mubiri umubiri ukarobanuramo ibyo ukeneye kuri ya mazi Dr twegereza umusozo ubona biterwa n'iki kuba mu Rwanda hamaze igihe kinini cyane ubuvuzi bwitwa conventionnel ubu ngubu buzwi abantu bizereramo cyane ariko tukaba nta ruganda na rumwe rukora imiti twari twagira impamvu tutarugize ni kwa kundi n'ubundi twizeye ngo ni umukoloni ugomba kuduha byose nyamara ntabwo yaguha byose kandi afite ibyo ashaka kukuzirikaho n'ubu ngubu n'imiti usanga imeze neza akenshi baba banashaka ni iriya ituruka i Burayi noneho n'ikindi cyajemo nacyo tutahisha ni uko ibigo bikora imiti bitari iby'i Burayi hari igihe nabyo bishyiramo akanyuzo kabyo bigashyiramo imiti itari yo hari ibihugu bifite imiti twe mu Rwanda ahubwo tugira Imana iyo miti ntabwo ikunze kuhaba kuko ibigo bishinzwe kuyikontorora biragiye ko nzi ko hari n'ibihugu bidukikije rwose cyangwa biri hafi yacu nka za Kenya ugasanga hari nk'inganda zafataga nk'ifu y'imyumbati zigashyiraho kariya kantu k'inyuma bagacuruza ahantu hose no mu mabutike kuko hano usanga n'amabutike acuruza imiti ibyo twe mu Rwanda twarabirenze hacuruza abantu bemewe ariko muri Kenya bafite ubwo bushobozi bwo kwikorera imiti barabufite ariko nabo hazamo ya miti navuga ya placebo cyangwa ya fake myinshi mu gihe mu Rwanda iyo dutumiza hanze niyo iramutse ije itujuje ubuziranenge icyo gihe ntabwo bayiha abaturage ariko noneho aho nshaka kugera naho u Rwanda narwo rugiye kuyikorera inkingo niyo ukora inkingo ruzakora n'imiti
nta muntu numwe wigeze aduhagarika kugira ngo twe gukora imiti ahubwo ubushobozi nibwo bwaburaga ariko ubu kuva nyakuha perezida wa Repubulika aremeye ko hagiye gukuza Uganda rukora inkingo rukazakora n'imiti yindi isanzwe nta kabuza ndetse tuzasaba ko ni imiti y'abanyarwanda ya gakondo nayo ikorwa igasuzumwa tukayikoramo imiti igaragara ivura Dr. Murakoze namwe murakoze